Reba aho ngaho aho ku tubotike ahantu bita kwa Murokore. Noneho umanukemo mu gahanda k'igitaka karimo, uratubona igipangu gisa umukara kinini, ni aho ngaho. Uhite winjira ndata nkubona, harafunguye ntabwo hafunze. Sawa. Uretse gato ndaje kuvugisha. Oh, shuri bimeze bite? Amakuru se? Wow, ushobora warahindutse cyane. Shama ukuri. Wow, shama wabaye mwiza. Shama ukuri. Nizere ko utakikumwe na rwa rusaza ariko. Oya rwaragiye. Wumvika, nsanga uri kumwe na rwa rusaza ni style. Oya yasigaye ari umukozi. None reka nkwereke si ibyo kugira ngo ibintu byorohe si byo. Bizayivuga cyane. Twinjiye mu nzu. Bayihuni ngarurire. Mana ya. Ngaho wowe sini. Uyu nakamuye. Sombwiye kuri umusaza mwatandukanye. Ugatetanya amasafuriya uyajyanye. Wagiye warura mu gikoni ukazana ibyo ku isahani. Ubushize munakwaruka ukavuga ko utabizana wirebe. Oya bansubize. Sombwiye kuri umusaza rwagiye. Nakubwiye asigaye ari umukozi. Ono ruki? Asigaye ari umukozi. Ubona ko dore n'imyenda yarari mu nzu ari kuja kumarami. None se inzu ni ngo genda unyarure ibintu mukazane amasafuriya wajya uyerekera mu gikoni. Ariko madaho bigeze ndarambiwe. Madaho bigeze ndarambiwe. Urambiwe iki? Uyu muntu ni bwoko ki ni muntu? Uyu ni sheri wanjye. Ndabisubize mu gikoni. Genda warure ibiryo. Oya garuka. Shiri mwihorere. Banza unsubire. Sombye ko urusaza rwagiye. Nakubwiye asigaye ari umukozi. Ni umukozi wanjye. Ni umukozi wawe? Ni umukozi wanjye ndamwishyura ku kwezi. Sheri mbaye umukozi. Tongera kumpamagara gutya uri umukozi wanjye nyine. Genda unyarure ibiryo isaha. Kandi nakubujije kongera kuzana amasafuriya hano. Twigendere. Siko nakubwiye. Twigendere mba ari umukozi. Genda. Kandi ushyireho na mayoneze. Mugiye he? Ntago hakureba wajya ukanzanira ibiryo akundi kuki wumva nabi? Ndagiye. Genda nyine. Ushyiraho na mayoneze na salade. Yego. Kandi ntwongere gukata ibitunguru binini ujye ukata dutoya. Iyi warambwiye. Naho genda rero. Bagiye mu cyumba siko ariko mwana ko kugumura. Bagiye kugupakira. Ndagiye. Shumba nkubwiye rero. Ibintu byawe nabyo maze kubirambirwa. Ntakwiye gutandukanye na kariya gasaza. Buri gihe njyana kagahora kanisha umutwe sibyo? Asigaye ari umukozi wanjye. Sinabikubwiye. Ubu ibintu bimeze sibyo? Empu entry. Nutabikora nta mafaranga bizongera kubona. Ntacyo ndetse no kujya muri urugo utunsezera sibyo? None basi. Ikintu ugiye gukora uriya musaza sinongeye kujya kumubona. Uranshakira undi mukozi rero. Listen, sinkeneye kujya kubona mu rugo. Murase sheri niwe untekera, niwe umfurira, niwe unkorera ibintu byose. Si umugabo w'isezerano. Oya. Rero ni umwinjire. Ikintu ugiye gukora uzamwica. Birumvikana. Namwica. Sinzi ukuntu uzabigenza. Banza unyumve ibyo bintu sinyereye kubyumva. Siko warakaye. Njye nza buri gihe kariya gasaza kandi ukamaze kungera hano hejuru si. Banza unyumve. Sike bayi n'ubwo ndakisiga. Oya, asigaye ari umukozi wanjye. Twumvikane. Asigaye ari umukozi sheri wanyumvisha. Amafaranga buri kwezi nyuhereza sinyekeye sibyo. Nakubwiye turiya musaza uzamwirukana. Nese ninde uzajya umfasha? Ninde uzagufasha ninde? Ngenda ahita nza mba hano ngaho ubundi akazi kanjye nako kuri telefone buri munsi. Nese uzajya ubangaha uzajya umfurira unangura pero unangurira. Ibyo bintu tuzabisobanura sibyo? Ba musaza sinongeye kubona. Nese wamwihoreye. Sinongeye kumubona ngaho. Nimureke ajya gufurira angoropere. Nimba unkunda Nzagaruke numva uriya musaza atakiriho. Sibyo? Sheri wambabariye basi. Ibyo nta bindi, sibyo? Oya basi. Sheri wa. Oya bye, sibyo? Nta kindi kintu nshaka. Mana, ibi bintu nzabishobora koko. Ase sheri waje basi. Mana we. Semana. Uriya musore nawe yarandembeje. Umusaza nawe mana sinshaka kumwica pe. Sinshaka no kumwirukana sinda. Ndabigenza ute? Umusore sinshaka kumuhunga. Umusaza sindamwica, ndamwiruka, nimwirukana n'ubundi azagaruka. Nandi mahitamo mfite pe. Kuko uriya musore nawe amafaranga mba sinayahunga. Si ubundi n'ubu naza kubana nanjye. Ntabwo nzongera gusohoka simana sinzabona amafaranga. N'amafaranga nawe arayafite ariko kanze. Umusaza ngomba kumuvana mu nzira kuko nawe arambangamiye. Ubundi ko yanze kubirya akabyitamirira. Muje? Yego shushu. Nta kintu twakoze. Akira ahubwo ngo amazi umanuze gukomeye. No akagatima kavuye hema yihuni. Subiza ko nta kibazo cyanjye. Ganyu. Ya cyangwa arakumvuriye. Oya. Ayo we. Ndishimye. Ubu ndi kumva naganywa n'agakombe nkagahekenya. Ganyu. Oh. Ariko urankunze. Rurongeye ruragarutse. Subiza ko nta kibazo cyanjye. Nirushibuke. Nanjye nzakugwa inyuma. Kugira wemere ko nkwemera. Ni impamo ndakokonoje. Nyuma ari ukubera ntabwo umpaye ndi kumva gandutira agatama. Ni impamo. Urakoze. Bishobotse bite? Ni wese? Aha. Noneho ko ndi kumva mu nda byicanze. Ese n'iyi biryo ntaryaga. Reka data. Ko ndi kumva inzembe ziri gukatagura. Yewe. Reka da. Yewe. Muze. Niko umusaraba uramenye. Kangende mva ngaha atanagira ngo ninajye bamwishe. Mana kuko ubu ndapfuye pe. None mana ntubibonye nziza urushako rubi. Reba ukuntu uzi ko namubwiraga ngo reka mu buriri nkozeho ubutoki akija kubukoza ku ntuza.